Bene data munkurikiranye uyu mwanya ndabashuhuje mbaha ikaze muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana nagira ngo jyewe nawe aka kanya tugire ituze dusenge mbere y'uko dutangira kumva ijambo ry'Imana. Data uhoraho nguhaye icyubahiro muri uyu mwanya w'umugisha uhimbazwe ndagushimira kubw'ijambo ryawe ryigisha imitima yacu rikayiyobora rikayihwitura ikabasha kugenda nk'uko wishimira icyubahiro kibi cyawe. Mwuka wera ndakuraritse muri uyu mwanya kugira ngo umanukire kubana nanjye kandi umuntu wese uri bwumvira ijambo ryawe rimubere ry'umugisha nk'uko bikwiriye icyubahiro n'ubutware bikugarukire mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen. Ndabashuhuje nanone mbiyegereza tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ngo utegereje iki kugira ngo ugenzure italanto wahawe. Kubera yuko italanto wahawe uwayiguhaye akeneye kuyimugenzereza ukayigenzura ukayivunjamo izindi nyinshi. Iri jambo turarisanga mu gitabo cya Matayo, ubutumwa bwiza bwa Matayo mu bice 25 umurongo wa 14 aho tubona abantu batatu bahawe italanto zitandukanye bakazihabwa na shebuja kugira ngo bamwungukire bazigenzure hanyuma nawe azabagororere cyangwa se azabahembe bishingiye ku mirimo bakoze. Kandi igitangaza cyanshimishije cyane muri iri jambo harimo kuvuga ngo yanazibahaye bihwanye n'uko ubuntu bwa buri muntu wese uko ashoboye. Reka dusome ijambo ry'Imana guhera ku murongo wa 14 haravuga ngo bizaba nk'iby'umuntu wari ugiye kuzinduka mu kindi gihugu ahamagara abagaragu be abaha ibintu bye aha umwe italanto 5 undi italanto 2 undi amuha imwe uko umuntu wese ashoboye arazinduka. Uwo mwanya wahawe italanto 5 arazigenzura hanyuma wahawe italanto 2 nawe nuko wahawe italanto 1 aragenda acukura umwobo ayishiramo. Tugarukiye kuri uwo murongo wa 18 ubwaho ndumva nifuza kugira icyo mvugana nawe muri aya magambo. Aba bantu uko ari batatu shebuja yari yarabahaye akazi abatoranyiriza kumukorera kugira ngo azabagororere ariko bamaze kumukorera ibyo yabashinzwe kugira ngo bakore. Birangije ngo uko ari abagaragu batatu umwe amuha italanto 5 undi amuha italanto 2 undi amuha imwe. Haleluya. Ariko igitangaje kirimo ntabwo uyu mutware yatangaga italanto wenda ashingiye ku buhangange bwa buri muntu wese cyangwa ku gihagararo ahubwo ngo yayitangaga bitewe n'uko umuntu wese ashoboye. Ndatekereza ko Bibiliya idasobanura ibintu byinshi ariko ushingiye ku kuntu avuga ubushobozi bw'aba bantu ko butandukanye agombe kuba yari yarabatoje cyangwa se yarabatraininze akaba azi ngo kanaka ava hakagera aha mu bushobozi bwo kugenzura italanto kugira ngo rero muhe italanto yanjye ndamuha umubare utazamuremerera utarenze cyane ahubwo uhwanye n'ubushobozi bwe ashobora kugenzura nkunguka kandi nawe agahabwa ingororano. Hanyuma ngo uwahawe italanto 5 bitewe n'imyumvire yari afite bitewe n'ukuntu yumvaga afite inshingano yo gukorera shebuja ngo yahise uwo mwanya nkunzira ijambo ni ijambo rigufiya cyane ugereranyije n'ayandi yose aho twahereye dusoma ku murongo wa 16 riravuga ngo uwo mwanya ako kanya amaze guhabwa italanto 5 ahita afata inshingano ahita afata icyemezo cyo kujya kuzigenzurira shebuja niwe byira bigenza uko nguko uwe w'italanto imwe rero ngo amaze kuyifata ndatekereza ko yayitegereje ngira ngo akayireba akava ati no uyu muntu umpaye italanto akaba yigendeye mu gihugu cya kure akaba atanambwiye umunsi n'itariki azagarukira ngo wenda njye mbikora uko nshoboye ariko nimbona agiye kuza ngira umwete mbikore cyane ikiruta ni iki kugira ngo ntazampanira italanto ye nangije reka mfate iki cyemezo ngo aragenda aracukura ayishyira mu mwobo. Ndimo kuvuga iri jambo nshingiye kuce umwuka w'Imana yavuganye nanjye njya kuritegura nagira ngo mbabwire bakundwa n'umwami Imana kubaho kwawe kuri iyi si ni umugambi w'Imana. Impamvu Imana yemeye yuko ubaho mu gihe gisa nk'iki ngiki nuko yari gufiteho umugambi w'ukuntu uzabaho n'ukuntu uzakora kandi ukorera kumuhesha icyubahiro. Aharaho imyumvire ishobora kugutera kudakora umugambi w'Imana ukavuga ngo reka ntegereze hari ukuntu wenda buzacya kundi kugira ngo mbashe gukorera Imana reka ntegereze hari igihe wenda bizagenda ukuntu kugira ngo italanto Imana yampaye nyigenzure. Icyo nshaka kuvugana nawe ni igiki muri aka kanya nagira ngo mbabwire ngo nk'uko izuba rirasa igihe kikagera rikarenga niko n'ubuzima bw'umuntu bumeze muri iyi si
ubaho igihe kikagera ukazaba utakiriho turetse n'iby'imperuka usibye ko turi no mu bihe bya nyuma ndagira ngo nkangurire itorero ndagira ngo mwiturire wowe nanjye turimo kumvira ijambo kugira ngo ukanguke umenye ko iki Imana yaguhaye igihe kigeze kandi gisohoye kugira ngo ukikore kandi ubyarire umusaruro nyiracyo nawe azabashe kuguha ingororano Turabona uyu muntu ngo bitewe n'imyumvire yagize ngo yahise afata italanta aracukura arayitaba ariko utekereje neza ugasubiza amaso inyuma mbese uyu mutware yari yamuhaye italanta kugira ngo ayitabe cyangwa yari yayimuhaye ngo amugenzerezemo amuhe inyungu y'izindi nyinshi ndatekereza ko bari banamaranye igihe arimo kuba training arimo kubasobanurira uko uyu murimo uzakorwa arimo kubabwira ukuntu bazabigenza ariko arangije abari imibare bitewe n'imyumvire ye aravuga ati hoya reka nyicukurire nyitabe Nagira ngo utekereze neza ukuri kose ufite Imana Imana yaguhaye harabo yahaye kuririmba harabo yahaye gusenga harabo yahaye kubwiriza ubutumwa harabo yahaye guhanura harabo yahaye impano y'ubuntu gukunda umuntu gusugakora ikinezeza umutima we gishobora no kumubwira ko Imana iriho bitewe n'uko abonye abantu bakora ibyo Imana ishaka bahari icyo ushaka kukubwira kuri uyu mugoro ndagira ngo utekereze neza Imana Imana yaguhaye ihe tarano insi impano yaguhaye ihe mpano ese kuki yayiguhaye no kugira ngo ibyarize umusaruro ntabwo ari kubgawe kugira ngo wishire hejuru wigaragaze ahubwo no kugira ngo ugaragaze icyubahiro cy'Imana mu gihe cyawe yaguhaye kubaho ni Imana ni ireba mwisi yabariho bahumeka ivuge ngo imirimo nakoze yo kurinda kanaka agakiza namuhaye gafite inyungu gafite umusaruro oh arimo aragakoresha ibikomeye arimo aratuma isi ibaho neza ikagira amahoro kubera ko yamaze gusobanukirwa by'ukuri yuko na ndi umwami w'isi n'umutware wayo twihuse ku murongo wa 19 turimo kureba uyu mutware ngo igihe cyarageze nyuma y'iminsi myinshi ngo aza kugaruka uyu murongo uravuga amagambo akomeye cyane uravuga ngo maze iminsi myinshi ishize shebuja wabo aragarukaza kubarana nabo ibyo yabasigiye wahawe italanto eshanu araza aravuga ati databuja wansigiye italanto eshanu dore nazigenzuyemo izindi eshanu 21 shebuja aramubwira ati nuko nuko mugaragu mwiza wakiranutse mu bike nzakwegurira byinshi injira mu munezero wa shobuja 22 n'uwahawe italanto ebyiri araza ati databuja wansigiye italanto ebyiri dore nazigenzuyemo izindi ebyiri shebuja aramubwira ati nuko nuko mugaragu mwiza wakiranutse muri bike nzakwegurira ibyinshi injira mu munezero wa shobuja 24 n'uwahawe italanta imwe aravuga ati nari nzi ko uri umunyamwaga ko usarura ibyo utabibye ko uhunika ibyo utagosoye ndatinya ndagenda mpisha italanto yawe mu butaka dore ngiyo ibyawe urabifite ariko shebuja aravuga ati wa mugaragu mubi we wa munyabute we ko waruzi ko nsarura ibyo ntabibye nkahunika ibyo ntagosoye italanto yawe ntiwari ukwiriye kuyiha abagenza nanjye naza bakampa iyanjye n'inyungu yayo nuko uyu mwake muyihe ufite italanto 10 kuko ufite wese azahabwa arushirizweho ariko ufite udafite azakwa n'icyo yari afite n'uyu mugaragu ntacyo amazi mu mujugunye mu mwijima hanze niho bazaririra bagahekenyera amenyo Haleluya. Nagira ngo turebe ibintu bigera ku 8 biri muri iyi nkuru y'iki gitabo cya Matayo mu by'ukuri muvandimwe ufite uburenganzira bwawe nk'umuntu ku giti cyawe ahuri uko wamenye uko ushaka kugenda n'uko ushaka kumva uburyo bwawe ushaka kubahama Imana n'uburyo ushaka kuyikorera ariko ndagira ngo twibukiranye kuri izi ngingo turabona muri iki gitabo harimo amagambo avuga ngo umwanya hari igihe cyageze aba bantu bahawe italanto ngo bajye kuzigenzura umwe afata icyemezo babiri bafata icyemezo umwanya cyo gukora ibyiza cyo kugenzura italanto undi afata icyemezo cyo kwitaba ndagira ngo twumvikane utekereje neza mu mutima wawe uyu mwanya urimo n'uwo kugenzura italanto shobuja yaguhaye cyangwa hari ibikugose hari ibigucikije hari ibyo wumvise hari ibyo wabonye byagucogoje bituma ucukurura itaba harimo ingingo ikomeye cyane yuko gufata icyemezo ugakora ikintu runaka biterwa n'igitsika mutima kurimo niba Yesu yaratanze ubugingo bwawe kubwe
amina ubugingo bwe kubwawe akaguha gakiza kubuntu akeneye yuko ibyo wakiriye nabandi babimenya iyo nkuru nziza ikagera hose niyo nshingano yasigiye itorero muri Matayo ibice 28 arababwira ngo muzanyamamaze i Yerusalemu Yudaya no kugeza ku mpera y'isi urimo urakora iki mu italanto Yesu yaguhaye urimo urakora iki mu mpano Imana yaguhaye kugira ngo ubwiza bwe wamenye ubutumwa bwe wabonye amahoro ye wakiri abashe kugera ku bandi bose nkwibutse ko rero bitanagarukira ku bushake bwawe ngo winezeze ahubwo dukwiriye kubikorera kugira ngo umwami waduhaye yo tarano nagaruka tukamubona ku bicu ntihazabeho gukorwa n'isoni ahubwo tuzamusanganire tunezerewe kandi aduhe n'ingororano harimo indi ngingo yo kongererwa tubonye havuga ati ufite italanto 10 naba ariwe mwongerera uwo mugaragu mubi ajugunywe hanze mu gukorera Imana ubikoresheje guhesha Imana icyubahiro utishyira hejuru ku bwawe habamo ubuntu habamo kongererwa habamo gusindishirizwa habamo imbaraga y'Imana kubera ko Imana igira gahunda iyo mufitanye business nayo ikwitaho ikagushyigikira ikakugirira neza ikakurinda kugira ngo umurimo wayo ugende neza nawe ubuzima bwawe bumere neza nongera gutekereza neza iki kintu cyitwa umwobo mbonyeho hano kuri uyu murongo wa 18 hasi tubona ngo yarayicukuri yayitaba mu mwobo umwobo ni iki Umwobo ni imyumvire itari myiza. Ni negative mindset. Ni ugutekereza ikintu kibi mu buzima bwawe ugahita wumva ninjya gukorera Imana. Nzunguka iki? Bazabireba gute? Bazavuga nguki? Kanaka byamumare iki? Iyo ngiyo ni imyumvire ipfuye mibi umwuka wera atishimira. Iyo yijugunye ikubasha kugenzura italanto ya Kristo. Ariko iyo yishyize imbere ituma uyitaba kandi nyiriyo talanto akazabiguhanira. Ndagira ngo dutekereze neza uyu mwanya. Turi mu bihe bya nyuma. Imana yakurinze. Imana yakuremye umugambi wayo usohore kandi izina ryayo ryubahirwe mu mwana wayo nawe izaguha ingororano kubwo umurimo wayikoreye haleluya tutirengagije ibihe byahanuwe n'ijambo ry'Imana biri mu byanditswe guhera mu byahishuwe tubona ibyahishuwe igice cya mbere kugeza ku gice cya gatatu twumvamo inkuru Yohana yandikira amatorero inzandiko zitandukanye itorero ryibonaka nzi imirimo yawe nzi kugira gutya ariko guhera mu bice 4 kugeza muri 19 gusoza dusanga avuga ko kubera avuga kubera n'ukubera iki nuko umwuka w'Imana afite ubuturo muri twebwe itorero n'ukuvuga ngo igihe itorero rizaba ritakiri mu isi n'umwuka wera azaba yazamuwe niyo transport yonyine dufite izatuhuza n'umwana w'Imana ahagaze ku bicu icyo gihe abazasigara nibo bazahura na ya makuba twumva atandukanye dushaka gusoma mu gitabo cy'Amatayo mu bice 24 umurongo wa 21 haravuga ngo icyo gihe azaba kababaro gakabije cyane ni Yesu wabivuze ngo uzaba ari umubabaro uteye ubwoba utarigeze kubaho guhera ku kuremwa kw'isi haleluya igihe kirageze rero kugira ngo wowe unyumva wowe undeba kakanya wowe unkurikirana aya masaha urimo gukurikirana iki kiganiro ubashe guhindura umutima wawe umwuka wera tuye muri wowe Yesu yaduhaye umwuka wera niko yavuze mu bice 14 bya Yohana umurongo wa 16 aravuga ngo ntago nzabasiga nk'imfubyi ngo nzabaha umufasha ariwe mwuka wera niwe uzabigisha byose abasobanurire byose yadusezeranije kuzakora nibirenze nibyo yakoze ariko mu gihe nk'iki ntabwo Imana ishobora kugukoresha wowe utazi uko igihe cyo gukora cyageze kubera ko Imana ntabwo ishobora kugufata ku ngufu nakoresha iryo jambo hari nubwo ridasobanutse cyane ufite ubushake bwo kugambirira gukorera Imana ugakora ibyo ushoboye hanyuma Imana nayo ikagushoboza ibyo udashoboye kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro ndagira ngo mvuge ikintu kimwe ndimo kugana ku musozo unyumva wese abyiteho umwuka wera w'Imana avugana nanjye kuri iri jambo nabashije kureba ukuntu itorero rya Kristo muri iki gihe risa n'irigendera mu ruziga uru inzira ijya mu bugingo buhoraho Bibiliya iravuga ngo irafunganye niko Matayo avuga ni inzira ntoya cyane ntabwo ushobora kuyigendamo kubita hirya no hino ngo bikorohere kuba ukirimo ahubwo ikenera kuromboreza mu murongo wawe imbere aho ugiye kugira ngo ubashe kugera aho ujya kandi ku gihe ariko satana arateza itorero ry'Imana umwuka w'ubwoba no kurarikira iyi si isa n'irimo kurangira isa n'idafite ibyiringiro agatuma uhora uzenguruka mu mwanya umwe bigateza ikibazo cy'uko udashobora kugenzura italanto yawe twibukiranye muri aya magambo nasomye muri Matayo ibice 25 umurongo wa 14 haravuga ngo uwo mutware uwo umwami yahaye abo bantu italanto ngo kuko umuntu wese ashoboye
hari warushoboye 5 yamuhaye 5 hari warushoboye 2 yamuhaye 2 hari washoboye imwe yagombaga gushobora yamuhaye n'ubushobozi bwo kwishobora ariko warangije bitewe nuko yumva asanga atayishoboye ndashaka kuvuga ko ubwo buntu ufite muri wowe icyo wumva umutima wawe uhora ukubwira kenshi witegereza kuzabona umuhanuzi uza kuguhanurira ngo igihe kirageze cyo gukorera Imana no ahubwo ibyo wumva iryo jwi wumva rihora rikubwira niba rikubwira kugira ubuntu gira ubuntu niko ubuntu Imana yaguhaye bungana niba rikubwira kuririmba ririmbira Imana niko ubuntu Imana yaguhaye bungana niba rikubwira kuvuga ubutumwa bwiza bikoreye bikitwa uyu munsi niko ubuntu Imana yaguhaye bungana Deka kujya kureba uwitarante 5 ngo wifuze kuzigereka ku mutwe ngo ujye kuzizigenzura ntago bizashoboka bizarangira zigukubise hasi kandi nugorora atanga ingororano ntacyo azakugororera kubera yuko hagorora umuntu agororerwa umuntu warushanijwe kandi akarushanwa nkuko bikwiriye tekereza inzira yawe neza wihagarika ku mutima nibyo ubona zaburi ni kwivuga ngo wihagarika ku mutima nibyo ubona mu rugendo rwawe kandi ntubabazwe ngo nabo ubona bafite ibyo bagezeho bakiranirwa bibanezeza bibashimisha oya tumbira umwami Imana umwuka wera uri muri wowe arakubwira iki mu gihe gisa nk'iki Abantu bose batumbiriye ibi bihe birimo kubaho by'umubabaro nagira ngo mbabwire ngo uku nukura mukwa kwitorero Ibi bihe byaravuzwe ndetse bishobora kuzavaho haza n'ibindi. Ariko mbere yuko twinjira muri ibyo, Bibiliya ivuga ngo iby'iminsi n'ibihe ntago tubyandikiwe. Ntago ndi bukubwire ngo itariki yo kugaruka kwa Yesu ni iyi n'iyi. Ariko ibi bihe turimo biratwereka igihe icyo ari cyo n'icyo umukristo akwiriye gukora, n'icyo umuntu wese akwiriye gukora. Kubera ko niba mu by'ukuri waragiye mu nda y'umubyeyi wawe nta ruharu bigizemo. Nkwibutse ko wavuye ku mana kandi ku mana honyine niho uzasubira nubundi wabyemera cyangwa wabyanga ahubwo uzasubira yute uzaba ugiye guhabwa ingororano cyangwa uzaba ugiye gucirwaho iteka iki gihe rero ni igihe cyawe cyo kubitekerezaho ni igihe cyawe cyo gusaba umwuka wera twahawe kugira ngo atuyobore kubera ko mu magambo navuze ko umwuka wera ari uzadushoboza nazamuka kuko ari muri twebwe tuzazamurwa nawe Tujye gusanganira umwami Yesu. Umwuka wera naba atakurimo ntabwo uyu mubiri uzabona umwami Imana. Ahubwo ubugingo nibwo buzawubona. Ukeneye rero gusaba umwuka wera. Ndagira ngo twibukiranye ijambo ry'Imana ahari aho ushobora kuba wararyumvise nanone nongere ndi kwibutse riri mu bice by'Abaroma igice cy'8 mu gitabo cy'Abaroma umurongo wa 6 riravuga ngo ariko umutima w'umwuka azana ubugingo n'amahoro Bivuze ko umwuka nawe ari umuntu ufite kamero k'umuntu ufite imbaraga ziri supernatural zishobora gukora binanira kamere y'umuntu umutima w'umwuka yagiye mu mutima w'umuntu akora ibyo abantu badakora atekereza uko abantu badatekereza iyo impagarara zije wowe wumva amahoro iyo abantu bihebye wowe wumva guhumurizwa umwuka w'Imana arimo arakubwira iki muri iki gihe Niba rero wumva ibinyuranye n'iby'ijambo ry'Imana rivuga kanguka mwene data igihe nk'iki bamaso hamagara umwuka wera bigishoboka kwabonwa mubwire ngo mwuka wera ndagukeneye ngwino ubane nanjye ngwino unyobore mugirane ubusabane kugira ngo cyagihe afite assignment yo kukujyana mu bugingo yo kukujyana mu bwami bw'Imana nikigera uzabashe kuzamurwa kubera ko tubona ko ibi byose bihanurwa by'umubabaro n'ibyago bizabaho itorero rya Kristo rimaze kuzamurwa hanyuma bazasigara bazihanganira imibabaro nabo bakabasha gucungurwa ngo nk'umushimu ukuwe mu muriro Yesu nahimbazwe cyane ngana ku musozi ikintu ngusaba wowe nkuriki Shaka ibihe byawe n'Imana igenzure mu mutima wawe rekeraho ngaho kubaho mu buzima bukora hirya no hino bukubita hirya no hino bubaho bitewe n'uko ikirere cyaramutse umunsi umuntu ufite intumbero gira icyo uhitamo gukora ubu umuntu ufite gahunda uyoborwe n'umwuka w'Imana umwuka wera azagushoboza byose azakumenyesha byose Imana ibahe umugisha dusenge ndakwinginze wowe nkurikira usubiranemo nanjye aya magambo uvuge ngo mwami Yesu ndi imbere y'amaso yawe uyu munsi maze kumva ijambo ryawe ndakwinginze ngo umbabarire aho nagucumuyeho umbabarire aho ntubahirije ijambo ryawe umbabarire Mwuka wera ndakwinginze kugira ngo manukire muri jyewe unyigishe gukora ibyo data ashaka kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro vuga ngo kuva uyu munsi ndakijijwe mbaye umwana w'Imana isumba byose
Urakoze kuva uyu munsi urakijijwe kuva uyu munsi wakiriye imbaraga nshya iga gusenga iga gusabana n'Imana Imana y'amahoro ibaho umugisha Shalom.